Ubundi umugabo wa mukuru wanjye bwa mbere ansaba yuko dusambana akansaba yuko turyamana. Yabanje kunsaba kumukorera ka massage. Urumva? Noneho umugabo mukorera ka massage bisanzwe nyine ndi kumumasa mu mugongo. Umugabo uko ngenda mu masa man agenda nyina shyokwa agenda bishaka. Uko ngenda mu masa agenda bishaka agenda nyina rushaho kungirira irari. Ndabyibuka nagiye kumva numva umugabo atangiye kunkorakora mu majipo ndavuga nti turashize. Ankora ku matako bwa mbere mbanza kubyirengagiza. Nyine mbica amazi tundavuga nti buriya ni ukunkoraho nta kindi. Umugabo arankorakora nagiye kumva numva atangiye kuzamura intoki ankora ku bintu ndavuga nti ibi ni ibiki. Umugabo wa mukuru wanjye nagiye kumva batangiye kunkorakora ku bintu amahirwe nari nambaye ikariso. Yunze kuba ntambaye ikariso umugabo yarahise agikoramo. Nuko umugabo aratangiye arankorakora arankorakora ndavuga ntoromani ibi ni ibiki koko. Ndabyibuka hari mu gitondo maze kujyana abana be ku ishuri, abana be babiri narabafashe mbajyana ku ishuri. Noneho ngarutse mu rugo naraje nsanga umugabo mukuru wanjye yicaye mu ntebe arimo arimasa mu mugongo gutya kumwe umuntu yajyanye amaboko nyuma yisiga nyine utuvuta mu mugongo. Yari amavuta asanzwe nta n'ubwo ari massage. Ndaza nkinjira nta muntu nyine yari afite umufasha kuko umugore we ariwe mukuru wanjye hari hashize umwaka n'igice apfuye. Urumva nta muntu wari uhari. Nuko ndinjira mbona birimo biramugora nyine kugera mu mugongo. Njyewe ubwanjye ndabwibwirira nti nkunda kumwita Bofre. Ndamubwira nti se Bofre waretse nkagufasha gutyo nturi kuvunika. Arangije arambwira ngo ngushanga hoya ngo simba nshaka kukugora kuko kuva umugore wanjye yapfa wagumye kwita ku bana banjye ti rero kubunderera abana birahagije nta bindi mba nshaka ko ujyamo simba nshaka kukugora. Numva ko kwera akeneye umuntu umufasha nuko gusa adashaka kungora. Njye naramubwiye nti hoya Bofre ibyo ntacyo bitwaye rwose njye reka nkufashe. Ndabimwibwira nti reka ngufashe nkumase mu mugongo. Ndabyibuka naramubwiye nti ryama mu ntebe nyine wubike inda utege umugongo nkumase. Umugabo arambwira ati hoya reka ndyame hasi kuko nyine hasi ari igitapi cyiza utereka ndyame hasi umase neza. Nanjye ndambuye umugongo umugabo yaryamye hasi ku itapi. Ntago nukuri nakekaga yuko yansaba yuko turyamana nyuma yo gupfusha umugore kandi uwo mugore ari mukuru wanjye ndetse mukuru wanjye unanduta cyane pe. Ntago numvaga yuko uriya mugabo yatinyuka kumbwira uti mukobwa weva y'inkorongore mbo. Nuko umugabo araryama yubika inda ndatangira ndamumasa. Noneho urabona hari ukuntu iyo umase uri ku ruhande nyine usa nk'uvunikamo umugongo kuko usa nk'ugondamye. Njye nagiye kuno ujya hejuru y'umuntu ukuguru kumwe ivi nyine rimwe rikajya hasi hano irindi rikajya hasi hano. Umugabo ndamumasa we andi hagati y'amaguru ndamumasa. Kumbe we ibitekerezo byamaze kwigira ahandi. Ndamumasa. Ngiye kumva numva umugabo hashize nk'iminota nka 15 numva umugabo anyujije akaboko gutya akazamuye mu ijipo atangiye kunkorakora ku bibero. Mbo ntibyumva nabaye nk'uwikanze ariko ndavuga nti ntabirenze na kunkora hose bitwaye iki ntaribi ndakomeza nikorera ibyo nkora. Umugabo arankorakora ku matako. Hashize umwanya nagiye kumva numva umugabo atangiye kuzamura intoki atangiye kuzikuza ku ikariso. Numva umugabo atangiye kunkora ku ikariso gutya. Mbo yatangiye gukora ku ikariso mbona ko ibintu ari birebire ndavuga nti n'ubundi uko mumashije birahagije. Icyo gihe ndumva nk'iminota veni yari irimo. Nahise mva hejuru ndamubwira nti Bofre ibi birimo urakora birimo birambangamira mbaye ndekeye. Umugabo uti ubaye urekeye? Ndamubwira nti yego. Arangije arambwira ati none se ubundi wambabariye nkagusaba serivisi kurangi ikintu cyose uri bukenere ndi bukigukorere. Ndamubwira nti nta kibazo wembwira serivisi ushaka ariko ibintu wari urimo gukora byari biri kumbangamira. Bofre arambwira ati urabona mukuru wawe akaba umugore wanjye yaragiye kuva yapfa
ntawundi mugore ndahura nawe wambabariye ukanyemerera ukampa nibura niyo wampa gaturo kamwe nuko yabivuze nyine ni umuntu ukunda kuvuga gutya straight adaca ku ruhande arambwira ati wambabariye ukampa gaturo kamwe nibura nkareba ko namera neza kubona ko kuva mukuru wawe yagenda byananiye kwiyakira urumva kandi koko nibyo pe kuva mukuru wanjye yapfa uriya mugabo we yaragiye yirengagiza yuko afite abana yirengagiza yuko asanzwe afite urugo aragendamera nk'umuntu nyine urwaye ihungabana yaragiye arajunjama kandi ubundi yari umuntu ukunda kublaga ahantu yabagari wasangaga hashyushye umugabo yaransabye arambwira ati Jane ndakwinginze mbabarira umpa gaturo kamwe ubwo kwe bimbwiraga nyinginga niko yagendaga akomeza kunkorakora naramubwiye nti bofre n'ukuri ntabwo ibyo bintu byashoboka niba umugore wawe ari mukuru wanjye urumva turavukana ntabwo nshobora kuryamana nawe ni nko kumuca inyuma adahari umugabo arabyanga arambwira ati Jane ndakwinginze umugabo yaranyinginze ndamubwira nti bofre nanjye ndakwinginze sinshaka kukubabaza ndabizi iminsi umaze iminsi urimo ukuntu gukomereye mbabarira unyumve umva yari yashyukwe yari yambaye ipantaro y'umukara yari yashyukwe ibyo yabivugaga yicaye gutya ku itapi igitsina cyari gihagaze gitya mu ipantaro umugabo aranyinginga ngo nimubabarire turyamane ndavuga nti hoya byaba ari amahano ntago nabikora umva umugabo arangije aranyinginga ararira nagiye kubona mbona umugabo atangiye kurira mbona arakunguye ndavuga nti iri ni ryahungabana to umva mbona arakunguye mbona ararize atangira guhamagara izina ry'umugore we arambwira ati koko ngusaba ikintu kimwe ucyange njye naramubwiye nti se bofre niba kukumva kurongora byagufasha kugaruka mu murongo kufite kashi nta kibazo ufite cy'amafaranga washatse undi mugore utari njyewe muryamana ukamwishyura akabigukorera neza noneho ko nuba wamwishyuye arabigukorera neza ariko utari njyewe bofre yarambwiye ati hoya nta wundi muntu nshaka nshaka wowe usa nk'umugore wanjye koko pe nza nk'umugore mukuru wanjye twarasaga fotokopi uretse ko we wabonaga akabyibushye arambwira ati nta wundi nshaka ndashaka wowe usa nk'umugore wanjye ndakwinginze Jane ndakwinginze basi binkorere wumve ko mbigusabye mbikuye ku mutima kandi nizeye ko byamfashe mana yanjye umva ntakubeshye namugiriye impuhwe urumva nyine ndavuga nti reka tubikora hari kuko byamufasha umugabo aragiye arigunga yibagirwa ko afite n'abana b'abakobwa ari babiri bamukeneye mbona aramubwiye toke bofre noneho ngaho reka tubikore niba wumva ko byagufasha uwo mwanya arambwira ati urakoze reka noneho tujye mu cyumba twari turi aho hasi twarahagurutse turagenda tujya mu cyumba nuko tugeze mu cyumba mu by'ukuri byari bigoye kugira ngo mugirire santima mbizi yuko yahoze arongora mukuru wanjye urumva byari bigoye pe ariko twaragiye tugeze mu cyumba umugabo ngerageza kubyishyiramo ndamukorakora ndamubwira nti rero biragoye ko nagira santima zabyo ariko ntari bigerageza untegure ndebe ko najya muri mudu nanjye nkumva ndabishaka nyine yarambwiye ati wowe byishyiremo mu mutwe nanjye reka mbigufashemo birakunda twageze ku gitanda urumva turi twenyine mu rugo abana ntabahari bari bagiye kwiga twari free mu by'ukuri umugabo yarankorakoye reka sinakubwira arankorakora umva arankorakora ariko ntinda kubishaka kuko mu mutima wanjye urumva harimo ikintu kimeze nk'icyaha ni kuvuga nti ubu mukuru wanjye kuko ahari nk'umuzimu we uhari nkamugisha inama yanyemerera ko bino bintu mbikora gusa nkumva ngeze impuhwe kuko niba ari ibintu byafashe uwo mugabo mbo yarankorakoye ankorakora ku mabere mana birangora nagira ngo ntangiye kujya muri mudu kumwe wumva nyine utangiye kumva ubushagarira sinzi ukuntu byahitaga bigenda byarangoye ariko
Ngerageza kubyishakamo numvise ntangiye gushyukwamo gake cyane nyine kuma wumva uko biri bitangiye. Nahise mubwira nti reka tubikore, ndumva bitangiye kuza ariko biraza neza turi kubikora. Umugabo ati nta kibazo. Mu by'ukuri ntabwo nakubeshye, sibyo? Nibanje kukugisha inama ndakubwiza ukuri, ntabwo nigeze mubwira ngo fata agakingirizo, ntabwo nigeze mubwira ngo tubigenze dutye. Ngiye nagiye ku gitanda nk'uko yarabimbwiye, ndaryama ndagarama, umugabo araza anjya hejuru aratangira arabikora. Aratangira arabikora akajya ambwira ngo ndi mwiza, ngo ndaryoshye, nyine akambwira utugambo nk'utwo, numva nanjye turimo turamfasha. Mu by'ukuri twarabikoze, ntabwo byari birenze pe ujya, ariko ntabwo byari bibishye. Bikoze neza bisanzwe, byari byiza nta kibazo. Nuko gusa muri njye nari nkifitemo akantu numva katameze neza, ko katabinyemerera. Bo twararonguranye uwo munsi, turongorana umwanya munini, umugabo atangira kunsekera turimo turabikora, umugabo arishima. Nuko ibyo byararangiye, kandi koko pe ndabibona ko byamufashije, kuko nyuma y'uwo munsi umugabo yatangiye guseka. Uwo munsi turyamanye, uwo munsi yiriwe avuga neza, nyuma agiye mu kazi agiye gutahatahanira abantu ibintu, ubundi nta nubwo yarakita no kubana be. Umva umugabo atangira kuguseka, atangira kwishima, yongera kujya avuga mu rugo. Noneho umugabo atangira kunyitaho rero mu buryo budasanzwe, atangira kunyitaho, atangira kujya mpa buri kimwe nkeneye. Umva umugabo yaba agiye kujya mu kazi mu gitondo akambwira ati Jane urashaka iki, urumva ukeneye igiki ngo nguhe amafaranga? Ese ntabwo ukeneye umwenda, ntabwo ukeneye inkweto, ibintu nk'ibyo. Umugabo kuva uwo munsi yampaye keya ntigeze mbona. Akajya atana ajya kubona nkabona anzaniye ikintu, najya kubona nkabona anzaniye ikanzu. Si ibintu uko bidasanzwe, ndavuga cyane nabyo biri muri depresiyo afite, nabyo biri muri iyo depresiyo. Nuko haciyemo ibyumweru bibiri mbayeho neza, mfashwe neza, nita ku bana ba mukuru wanjye kuko nta mukozi wundi wari uhari, nakomeje kubitaho baranankunda buriya kubi kuko na mukuru wanjye ahari yabaga ari mu kazi, ninjye wahoze uri kumwe nabo kuva bakiri bato. Barankunda cyane cyane pe cyane, kuko bari abana bafi, abana babo bana ni impanga z'abakobwa. Mu by'ukuri impamvu uyu mugabo byamugoye kubura umugore we, navuga ko umugore we yapfuye bakiri muri bakira abajene mariye, kuko abantu babyaranye bamaranye imyaka itatu yonyine, se n'abajene mariye ubu ngubu abantu bafite imyaka ine. Hashize ibyumweru bibiri umugabo yansanze mu cyumba ari nijoro, nyuma y'icyo gihe arambwira ngo nari ndyamye nyine njyewe ndi mu cyumba cyanjye nsanzwe ndaramo, ngiye kumva numva umuntu afunguye urugi, nari ntarafatisha ibitotsi neza, mpindukiye nsanga ni Bofre. Ndamubwira nti Bofre urakora iki mu cyumba cyanjye saa tanu za nijoro? Umugabo arambwira ati nabuze ibitotsi. Uti nabuze ibitotsi, mfite ibitekerezo byinshi mu mutwe wanjye, ndumva nshaka umuntu turarana, basi nkareba ko naryama nkaruhuka. Icyo gihe urumva abana be bari bahari ariko bibereye mu cyumba cyabo. Naramworoheye pe kuko nabonaga atangiye kugenda amera neza, mbona yuko kumufata neza biri gutuma agenda agaruka muri mudu. Naramwemereye ndamubwira nti oho niba wari ukeneye umuntu murarana nta kibazo. Yaraje arara iruhande rwanjye aramfumbata. Bidatinze hashize nk'iminota mirongo itatu umugabo atangira kunkarisa buke buke. Iryo joro nta nubwo yigeze ansaba ngo wampaye, yarankarishije mpaka arankarisa, nanjye nanga kumukanira. Umugabo turararana arandongora, nanone urumva arongera arandongora bwa kabiri. Bo tumaze kubikora twararyamye, gusa aza kwicura kare, arazinduka mu gicuku mbere y'uko abana babyuka ajya mu cyumba cye, urumva. Bo ibyo byararangiye anabikora neza pe nta kibazo. Umugabo akomeza kunyitaho, umugabo akomeza kwita ku bana, umva mbese umugabo aragenda agaruka muri mudu pe. Ariko ubwo nanjye ndamwihorera dukomeza kujya turyamana, urumva ngira aho nsa noneho nkubimenyereye, tukajya turyamana numva noneho umutima utanciye urubanza cyane. Umugabo twakomeje kujya turyamana, gusa nareba uburyo anyitaho, umva njye nyine birimo birandenga.
nkumva birimo birandenga ukuntu ataka ntahanira ikanzu ukuntu asigaye aryamana nanjye nkumva biraryoshye nkumva noneho nta kibazo kirimo byatangiye kunshanga noneho kandi nawe ntangira kubona asa n'unkunda noneho kandi ubwo nanjye nkumva harimo akantu pe umvuye mugabo tumaze igihe dukururana harimo akantu natangiye nanjye kumva nsa nk'umukunda noneho umugabo mbonye ntangiye gusa nk'umukunda kuko urumva umugabo yabyukaga akagenda tutaryamanye urugero numvuga ntameze neza nkumva hari ikintu twakabaye twakoze tutakoze nkumva ndamukumbuye sinjya urotagaje mu cyumba cyanjye aje kundeba nyine nageze aho numva ndamwishimiye numva nishimiye kujya ndyamana nawe none nkumva ndamukunze nyine natangiye kubibona ko ntangiye kujya mu rukundo kuko nge ndabizi iyo ntangiye gukunda umusore bya nyabyo iyo mubonye nyine umutima urasimbuka urumva twari tumenyeranye bisanzwe nta kibazo turyamana bisanzwe nta kibazo ariko aho urukundo rutangiye kuza nari nsigaye mubona nkumva umutima urasimbutse nkumva mfite ubwoba naravuze nti uyu mugabo mukuru wanjye rero ntangiye gukunda ntabwo ibi bintu ari byo nihaye gahunda niho intego yo kuva muri urwo rugo vuba vuba nkisubira iwacu mu cyaro kuko nabonaga ntangiye kwiyumva mu buryo nyine butandukanye mbo umugabo turakomeza tubana gutyo neza ariko nyine muri njye numbwira mpamagara mama mu cyaro mubwira yuko nshobora kuzagaruka kwibera hehe mu rugo urumva mbo umugabo turakomeza turabana muri iyo minsi gusa uko nguma kumubona iruhande rwanjye uko dukomeza guhura kenshi turyama na mpakeya nkarushaho kumukunda cyane mani ndamukunda cyane nyine tu umugabo yaje kunsohokana rero rimwe arambwira ngo ashaka ko tuza gusangira ngo ni date ngo babyita date umugabo aransohokana anjyana ahantu tuganira turi twenyine umugabo ambwira yuko asigaye ankunda kandi yifuza ko mba hafi y'abana be kuko nabo bankunda arambwira ngo kandi arifuza yuko namubera umugore uti nicyo naguhamagariye aha nicyo nagiraga ngo nkubwire nabonye uri umukobwa mwiza urubaha abana banjye baragukunda uranaryoshye ndumva wambera umugore ukamfasha kurera bano bana bamara gukura njye nawe tukabyarana tukuba ku muryango yarabimbwiye yego nanjye ndamukunda pe ariko nahise mubwira nti reka da bofre twaryamana yego kugira ngo umere neza nanjye mere neza ariko ntabwo twabana nk'umugabo n'umugore aba bana bazakura bavuga ngo iki abana bazakura bo basanga murumuna wa nyina abana na papa wabo umugabo ndamubwira nti ntabwo nabikora ariko ubwo nanjye nkumva ndabishaka pe nkumva nyine nanjye ndamukunda ariko nishyizeho umutima ukomeye ndamubwira nti bofre ntabwo nabikora ntabwo nabana nawe nk'umugabo n'umugore umugabo yanga ko byakera arambwira ati reka nguhe igihe ubitekerezeho si ngombwa ngo nsubize nona ariko ubitekerezeho utekereze ku bana ba mukuru wawe niba koko waramukundaga ubyumve ku bintu bintu ari ingenzi umugabo yamaye igihe bitanatinze dutadutaha ngo mbe mbitekerezaho n'ubundi arambwira ngo n'ubundi ngabanya murenge ngo wagira uwo muco ntacyo utwaye ngo iyo umuntu apfuye ngo bene wabo baraza bakamusimbura umva nuko twaratashye tugera mu rugo umugabo arambwira uti sa ngaho urare neza ubitekerezaho uzamusubiza ajya mu cyumba nanjye njya mu cyumba cyanjye ariko ngeze mu cyumba numva nanjye nyamara ndamukunda pe numva nubwo ntamwemereye ariko numva muri njye ndi kwicuza ndavuga nti ese iyo nanjye mbyemera nyine numva ndi kurwana nanjye ubwanjye ndamukunda ariko sinshaka kubimubwira sinshaka yuko anabibona kuko ndi kumva yuko ari amahano nakeneye no kubana nawe ariko ndamukunda pe bya nyabyo byambanye birebire ngisha inshuti zanjye inama inshuti zanjye zirambwira ati bofure wawe ni umukire niba nakurongora neza ubona ntaribi umwabana ukita ku bana ba mukuru wawe ariko nanone wowe utamukunda ntimwabana nyine bagiye bangira inama zitandukanye bimaze kunshanga mbuze amahitamo ndavuga nti rero reka njye kugisha inama abakuru naragiye njya mu rugo njya mu cyaro aricyo kinjyanye cyonyine nicaza mama na papa
ndabaganiriza ariko mbahisha ko naryamanye nawe. Ndababwira nti uriya mugabo mukuru wanjye amaze igihe anyishimira, amaze igihe antereta ansaba ko namubera umugore nkamurera abana, kubera ko abana be bankunda ibintu nk'ibyo. Ndababwira ati gusa nanjye mba numva mwishimira pe, mbona ari umugabo mwiza. Ariko ibi bintu naravuze nti ntago nabyemera, reka mbanze mbabaze ese ibi bintu ko numva ngo hari ababikora kuko ntacyo bitwaye mbyemere. Mama yarambwiye ati mama yarambwiye ati mwana wanjye ibyo hoye ibyo ni amahano, urajya gusimbura mukuru wawe mu rugo rwe? Uti hoya, wowe genda ubuhaba urera abo bana, ariko umugabo mwikuremo wibana nawe nta mpamvu. Ntabwo twe turi abanyamurenge, twebwe turi abarokore, mwihore nta mpamvu yo kujya gusangira mukuru wawe n'umugabo, azashaka undi azamubona. Papa yararaho, papa aravuga ati wa mugore we ntabwo ukunda abuzukuru. Njyewe abuzukuru banjye ba mbere bakure bonyine, kubera iki? Agiye akamusimbura bitwaye iki ko n'ubundi atagihari, ko n'ubundi mukuru we aramutse ahari tukamugisha inama, yavuga uti genda unsimbura ndarera abana aho kugira ngo bazarirwe na mukazi. Papa arambwira ati mwana wanjye niba unyumva unkunda nka so wakubyaye, njyewe ndumva niba uriya mugabo umukunda wagenda ukaba mu rugo rwe ukamubyarira mukarera abana ntacyo bitwaye, mukuru we ntawe uhari. Mama ati mwana wanjye njye ndumva ntari kubishyigikira, nanjye sinshaka kubikora. Mw'abantu mwe nabuze uwo numvira hagati ya mama na papa. Mu by'ukuri ariko nubwo nkunda bofre, bombi iyo bahuriza ku kintu kimwe bakavuga ati hoya wibana nawe ni amahano, kubeshya n'icyaha, nta nubwo nari kwirwa nza hano kubagisha inama. Ariko bangira inama ebyiri zitandukanye. Gusa nanjye pe uriya mugabo ndamukunda, mba numva naba hafi y'abana be, n'umugabo mwiza n'umana hano hose mba numva naba hafi y'abana be. Ariko nkavuga nti se aba bana nibamara gukura ibi bintu ko bazabimenya, buriya ibi bintu ntabwo bizabatera ikibazo gikomeye cyane mu mutwe wabo? Ndagira ngo bantu munkurikiye mungire inama, niba koko ntacyo bitwaye amajwi ndabona menshi niyo ndi bukurikize. Ndumva namusanga kuko ndamukunda, nkumva sinamusanga kuko bishobora kuba ari amahano. Mungire inama.